abagorwa no kugeza umukamo w'amata y'inka zabo ku ikusanyirizo rya rwimbogo naborozi wo mu tugari twa munini na nyamatete aho byabasaba gukora urugendo rw'amasaha ari hejuru y'abiri hakiyongeraho no kuba hari imihanda itameze neza bavuga ko kubakirwa amakusanyirizo mato azwi nka miriki korekishoni poyinsi emusipi byabaye igisubizo tukaba dufite imbogamizi nini cyane uburyo bwo gushyitsa amata yacu kuri emusisi byaratugoraga kuko nta mihanda n'abacunda bayajyanag baragendag bakigihe kinini bakavuga amata yapfuye igihe kinini anoe bgi yakererewe bakaugmafaranga menshi aho ihoinudufahieukukimakusanyizo byatubereye byiza cyane twarabishimiye cyane twajyag duhura tujyana amata ku makusanyirizo makuru ugasanga akenshi amata yacu arangiritse aheze mu nzira ubundi amagare yapfuye ubundi bagezeyo bakererewe ugasanga amata bayafashemo ko yangiritse amata akagaruka ariko ubungubu turi mu bisubizo amata nta ntacyangirika turagemura neza cyane rwose aba baro bavuga ko nyuma yo kwegezwa mu makusanyirizo mato igiciro cy'amata cyagabanutseho amafaranga makumyabiri kuri litiro ariko kuri bo bakaba basanga ibyo nta gihombo kibirimo kuko n'ubundi rugendo bakoraga cyangwa se ko yaba yitwa bacunda n'ubundi ngo hari ikiguzi byabatwaraga wari mu murenge wa rwimbogo aya makusanyirizo amata yamaze kugezwa mu yindi mirenge isanzwe ikorerwamo ubworozi nka kabarore kizigorokera mu na Ngarama. umuyobozi w'ishami ry'ubuhinzi n'ubworozi mu karere ka gatsibo dr nsigaye heye valiste asaba aborozi kurushaho gukorana n'aya makusanyirizo birinda kugurisha amata mu buryo bw'akajagari ariko nanone bakita cyane kuri gahunda zigamije kongera umukamo ubutumwa bw'aborozi ni uko birumvikana bafata ubworozi bw'inka neza inka bakaziteza intanga inka bakaziha ubwatsi bwiza bakageza kuri ku bwatsi igihe bwabaye bwinshi mu gihe noneho ki cyane ubwatsi bwawe bukeya inka zikabona ubwatsi inka zikaba ahantu heza zikaba mu biraro icyo ari cyo ni kuvuga ni ukugira ngo tworore inka tworore mu buryo bwa kimwuga tugamije kugira ngo tubone umusaruro w'amata ubundi amata kugira ngo agere kuri emusisi agumye kugira afite isuku birumvikana tugomba guhera mu kiraro inka igakamwa neza amata akajya mu bintu byiza agatwarwa neza mu bintu bifatika kandi akagezwa kuri emusisi mu buryo bwihuse kugira ngo aturuke ku mworozi agere kuri emusisi afite ubuziranenge mu mirenge itanu mu ubworozi muri aka karere ka gatsibo hari amakusanyirizo amata agera ku icumi yubatswe ku bufatanye na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi hakaba yari yuzuye atwaye miliyoni zikaba makumyabiri n'eshanu z'amafaranga y'u rwanda Valensi niyo nkoro televiziyo y'u Rwanda mu karere